Yes, twagarutse rero maze kubibabwira. Ka kare. Nankoranye rero, nakare kare. Ndabwiye ngo ndaza. I know. Uva ko game. Ba rero numvaga ari igihugu. Numvaga ari igihugu. Oh yeah. Ngomba kugaruka twambaye neza. Anyway, you look good. I like it. Rero abona meze neza zero kane 8848 bashobora kubakora udupfukamunwa twa company izanyu. Okay. Babwiye uburyo bwiza mushobora kwamamazamo. Muti bitabagoye ku giciro kiza cyane. So, turagarutse rero mu gice cya kabiri cya Morning Live. Ndagushimiye cyane. Dutangiye ikiganiro twavuze tuti rero byo mwari mutegereje byaje byo mwari mutegereje bitangazo rya rero risohotse iri rero ni itangazo ry'ibyemezo w'ejo tariki 18/8 2023 ku isaha yo mu Rwanda ku isaha ngenga amasaha ku isaha y'isaha 33 yego itangazo ryamaze kujya hanze rivuga riti itangazo ry'ibyemezo by'inama ya minisitiri ryo kwa 18 z'ukwa gatanu 2022 itangazo rije ridasa umuhondo banza tutanagiye nta muntu warire ngirango nabo bahisemo rino bara rimeze nka alert yuri bonye ubona nk'iyuri kumanuka muri za Twitter wigendera amatangazo asanzwe wangu ribonera kure kumwe nta internet ubufite byanze gufungura amarira arasa hari abantu rero wizeye ufitiye nimero cyangwa se ufite status zabo umunsi ku wundi ubuze uvuga ati uyu muntu byanze bikunze ararifite barara bamviye ubu ndabishyiraho ejo natinze nk'iminota nk'ingahe wateje ikibazo hanyuma itangazo rimeze gute turaganira kuki turagenda tugera ingingo tureba ibyo byari byabaye mu byumweru bibiri bishize turabigereranye n'ibi ngibi turebe ese hiyongereyemo iki ku musozo aranabaze se mwabyakiriye mute abamotari muri satisfied muri birahagije ego cyangwa twongere dukore ubugizi se ariko ngiye bon ku ruhande rwanjye navuga ni byiza ko motari byibuze yamenye igihe azasubirira mu kazi ikintu cyiza kirimo hano mbere yuko tunatangira hari byinshi byagiye bihindurwamo cyangwa ibyabaye specific yego twagiye none tariki ku wa mbere ubwo ni ku munsi w'ejo tariki 18 inama minisitiri idasanzwe yarateranye yifashe ikoranabuhanga iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Wow. Inama y'abaminisitiri yasuzumye ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yemeza ko ingamba zikurikira zihita zitangira gukurikizwa. CD Plus. Naze kuridushyiraho. Izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiye ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Iminsi 15 nakubwiye ati wowe uzayibarute niho nakubwiye iminsi 15 wumva itekereza ko izarangira ari kuwa mbere nijoro utekereza ko izarangira ari ku cyumweru ari ku manywa utekereza ko izarangira ari ryari izi ngamba zizongera kuvugururwa nyine nyuma y'iminsi 15 ingamba rusange zo kwirinda COVID-19 ni izi zikurikira gahunda yo gupima abantu indwara ya COVID-19 izakomeza mu gihugu hose ibi byari bisanzwe n'andi bihari udupfukamunwa tuzakomeza kwambarwa igihe cyose umuntu agiye ahura n'abandi ibi byari birimo yego bibutse abantu hari ikintu twakongera ntago ari agapfukamunwa gusa n'agapfuka kananwa munwa n'amazuru yego serivisi zemerewe gukora zigomba kubahiriza amabwiriza atangwa n'inzego z'ubuzima ayo ni ayahe mu gukaraba intoki kwambara udupfukamunwa gusiga intera hagati y'umuntu n'undi cyane rwose abacuruzi bose ibi byose byari mu bacuruzi bose barasabwa kwemera kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga kabumwe mu buryo bwemewe bwo kwishyurana yego abacuruzi bose barasabwa kwemera kwishyurwa hari ababyangaga nibyo bivuze yuko ari ababyanga urumva yego ngira ngo ibi nabyo byari birimo ariko ntibyagiye bikurikiza ibi byari birimo kuko bavuze ati byaba byiza cyangwa se ni byiza ko wakwishyura ukoresheje ikoranabuhanga bamwe barabyanga abandi barabyemera ubu rero barasabwa ko bagomba kubyemera bakishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga ingendo zirabujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugeza
saa 10:00 z'igitondo. Nukuvuga ngo ahanga ikintu kiyongereyeho ni saha imwe bongereyeho hejuru. Ijoro zari zibujijwe guhera saa 2 z'ijoro kugera saa 10:00 za mu gitondo. Bongereyeho isaha imwe. Abona bonye batebye ati wajya guprofita ino saha bongereyeho hasubira hanze. Isa bonje isahe mwe kubusa uko abantu benshi cyane ni nyuma yuko saa 2 zafasha abantu benshi benshi cyane abantu benshi bareye muri stade kubwisa imwe cyangwa 25 yabaga irenze ku isaha ya saa 2 abantu bavuga bati nejo bundi ngira nk'umusibe ejo bavuga bati nyabona badushyiriye hagasaha kamwe nta wavuze saa 4 mwa bantu na wigeze asaba saa 4 bati mutubabariye mwatugereza saa 3 kuko gutaha biratugora ngira ngo urabizi ikibazo cya transporto yego bonge isaha imwe twizere ko ari ikiza gukemura iyi saha iraza gukemura ibintu byinshi cyane byinshi ku munsi w'ejo nibwo nabonye nako twanabiganiriye hano turi kumwe n'umushinzwe imyode myiza mu karere ka Gasabo kubwira uburyo hari yeduha rugero kuri yo kuva Remera ujya Gikondo bigorana bikaba umwe akubona support yego iyo support ari igitango saa 2 zuzuye saa 2 zuzuye deja bahita bagufata ntabwo ikindi twaje gusanga ntabwo abaturage bose batuye ku byapa bize ku cyapa ntibatuye no muri gare ukamanuka ugatambika ugeze mu hari hazamuka ngo saa 2 zifite gusanga muri gare ya 15 yo kugera mu rugo iwawe cyangwa se iwanyu akaba ari uhurira n'ushinzwe umutekano kubaza tuse wari watinze tukarutse inyuma gato rero ku bacuruzi bose basabwa mbere baravuga ngo abantu barakangurirwa gukomeza gukoresha ikoranabuhanga igihe cyose bishoboka ha mu kwishyana no gukoresha serivisi benshi rero barabyanze ubu ni abantu bose basabwa kwemera kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga kandi biraza gushoboka kare aho bira ejo tuzaba turi kumwe n'umuyobozi wa Rura yego azatubwira bamwe banenga na serivisi zituma n'ibyo bidakorwa nuko hari aho bigorana yego wishyuye umuntu ntamugezeho wishyuye umuntu cyangwa se baramukataye kuba yakoherereje kandi wenda wohereje kohereje amafaranga ari exact izo rero ni zimwe mu mbogamizi abantu bagiye bahura nazo ariko kuri ubu ngubu mpamya ko zizakemuka kugira ngo byoroshye iyi serivisi. Aka gapwe ikintu twavugamo gishyashya nuko abacuruzi bose basabwa kwemera kwishyurwa bitandukanye nubwo nka mbere bwo byavugwaga yuko abantu bose bishobo barakangurirwa gukangura mbaga. Ubu rero urago bikira ukangura mbaga. Byabaye onda imbaga zakangura cyarangiye. Hanyuma ikintu twabonyemo ni saha imwe yiyongereyeho yego. Wagiye ku kindi cyiciro cya kabiri serivisi zemerewe gukomeza. Ni zihe? Serivisi zemerewe kongera gukora harimo ibikorwa by'inzego za leta n'ibyo bikorera bizakomeza ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi abandi bakomeza gukora mu rugo hifashijwe ikoranabuhanga cyane aka kari karimo ikindi ibikorwa bya siporo y'umuntu hanze biremewe ariko inyubako zikorerwa mu myidagaduro gym zakomeza gufunga birumvikana aka kari karimo n'ubundi imbere twadupando mwaryaga mu mahanda muri karitsiye ntaribi yego wenyine ariko gym zo nkeka ko ziracyafunze serivisi ingendo zemeye gusagati mu ntara ingendo zemeye gusagati mu ntara ingendo hagati y'intara zitandukanye cyangwa intara n'umujyi wa Kigali zirabujijwe ariko zizasubukurwa ku itariki ya mbere Kamena 2000 ni ukuvuga ngo first June cyangwa se itariki ya mbere Kanama karera tuzamanuka tugara mu majyepfo abandi bajya hehe abandi bakomeza mu burasirazuba tutazanyanyagira oya reka nkubwire kare tutazanyanyagira bazanyanyagira kubera ko hari abantu wibuke ko hari abantu bakiri rubavu mu kwezi kwa gatatu abatarabashije guca muri za nzira za panya yes hari umuntu uvuga uti amategeko ariko kugira ngo bamfate aracyari hari abakiri rusize urumva hari abantu bake rwose kujya kwakira abantu bacu bari baraburi birengero mu gihugu kimwe niba warabuze umuntu urajyanye bugogo uri buka Titanic bajya kwaki ubwato buhageze bajya kurana niba hari muwe mu barokotse ni mu gihe nanone bajya kugenda abantu baje kubareba bakavuga bati abantu bagiye muri Titanic ku nshuro ya mbere baragiye abinjira nabi n'abinjira neza biragenda ariko ahangaha ho karera
naho hazabamo aga challenge bigitangira ariko bizagenda neza. Bizabaho nuko abantu bazashaka kugendera. Bose cyari. Ntabwo bivuze ko tari cyambere mwese mugomba kwita mbaro. Nyabona hari ibyihutirwa n'ibitihutirwa. Yarabonye ko igiye bafunguraga abantu bose biroshye mu muhanda. Yes yes yes. Abakozi b'ingenzi biroha mu muhanda abakozi batari. Abadakenewe nabo bajya mu muhanda. Bose yego. Byose ntabwo undi babikenewe. Nuko uvuga ngo rero ikindi kintu twiteze ni transport ku nzabihagaze. Transport ntabwo numva ati ntabwo umuntu abantu bose bazanye tariki ya mbere abantu barabishyiremo witwararike ntabwo ari ngombwa ngo uzakomeza ko mwese yes kuko abanye ko no kumusaba abanye yuko bagiye ya mbere ushobora kugenda tariki ya 8 ushobora kugenda tariki ya 10 muri cyagiye nundi bazaba baragenye ntabwo rero kugenda udafite gahunda ikenewe kuko ushobora kuba sora kurara ngo ubigirimo wabuziya wabuzi imodoka ngirango mbere harimo yuko bitemewe ariko ubu ngurumva ko n'ubu ntibyemewe ahubwo kugera ku tariki ya mbere z'ukwa gatandatu nibwo bazagera gute bazatwemerera hanyuma indi ngingo nabonye indi ngingo imihango yo gushyingura igomba kujya abantu batarenze 30 nirako byari bimeze yego imihango yo gushyingura n'ubundi ntabwo ntago ba n'ubundi bari 30 nta kintu kigeze gihinduka ariko ishyingirwa imbere y'ubuyobozi riremewe ariko ri gomba kwitabirwa n'abantu batarenze 15 iyi ni mariage civile yego iyo benshi muzi nka mariage civile cyangwa kujya mu murenge iremewe ariko abantu 15 15 ni bande rero 15 harimo umugabo harimo umugore parena mare babaye bane harimo ababyeyi babiri b'umukobwa ababyeyi babiri b'umuhungu babaye bangahe 10 babaye 10 tayo babaye 8 ubwo ngubwo ababyeni babiri na pana bane ababyeyi babiri batandatu ababyeyi 8 urumva ubwo muri muntu ubwo byose babiri umubyeyi ari umuhagarariye asigaye abantu batanu turabara abantu barindwi yego okay ndumva ari 13 Okay asiga abantu barindwi. Ariwo musaza w'umukobwa. Ehe uri bo mutange. Eh uri bo mutange. Ari mushiki w'umuhungu wa 10. Asiga abantu batanu. Ntabavandimwe. Ago muri no kuvuga ngo hari babara muri famiye ba hafi umusaza mukuru harimo ba nyirasenge ba. Ukongeraho uwabahuje. Umuza. Ufate babiri bafasha kuba baragize uruhare mu bimenyanya. Ufite abo bantu batanu basigaye basigara ba bantu bakuru muri famiye. Bazaba nk'abatemwe ku muhungu. Umusaza mukuru ku musaza mukuru. Eh, hari n'abashangazi batajya basigara ba nyirasenge mu cyangwa se ba nyirakuru. Ba urwo umusize ubukwe ni butaha. Urumva rero ko bize aho ngaho dutanze umusada iyi ndi mihango ko gusezerana mu nsengero cyangwa ibiro byo kwiye. Eh, hari kuntu muva mu murenge. Hari kuntu muva mu murenge mukajya hariya muri kaka restaurant cyangwa se muri kaka bare bakabokereza rero niho umwana w'umuntu azagorerwa kuva mu murenge umwana yavuye biragoye cyane birashoboka ko bazakomeza izindi nzira yego aka hari nuhava yinjira n'ubundi kwa mugabo we ko n'undi bazaba basezeranye yego nabyo birashoboka cyane rero tukiri hano hari tugende ku itangazo ry'ubushize kuri serivisi zemere kongera gukora itangazo ryakomeza ikavuga ngo hoteli n'amaresitora zemere gukora ariko agafunga saa moya z'ijoro harimo abatwara za bisi bagomba kugenzura uko abagenzi bahari ntera ibyo ngibyo nkeka ko bamaze kubifatisha ahubwo noneho tunyarukire ku bindi kuri serivisi zakomeza gufunga serivisi zakomeza gufunga ni izihe iya mbere imipaka izakomeza gufungwa cyere kubwikorezi by'ibicuruzwa harimo za cargo trucks yego abanyarwanda n'abandi bantu basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha bakamara ya 14 isolation nk'uko amabwiriza y'ubuzima abivuga abari mu kato bazishyirira ikiguzi cya serivisi azahabwa yego banyujijeho umurongo baciwe oya kuba ari umukara ntibihagije kuba ari umukato bagufashwe neza ufashwe n'iki hari ukuntu biba byanditse mu mukara bigaragara ariko bagacaho nakara bagacaho n'umurongo ni ukuvuga ngo bakomeza gufungwa kereka ubuyobozi bw'ibicuruzwa bagerwa n'abantu basabwe bashaka gutaha mu Rwanda basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha ariko bagahita bashyirwa mu kato nk'uko amabwiriza y'ubuzima ariko abari mu kato bazishyura ikiguzi cya serivisi zose bazahabwa ubwo ni ukuvuga ngo uritunga muri nuza muri isolation nawe uzagenda aho bagushyira mu kato haba hahari hatandukanye
sanze ahera well nta nk'umuntu uba wenyine nizere ko hari byiciro byinshi hari VIP ihe na haciriritse sanze yi kuko hari uzumva twikire na hadatwikire eh hari oya hari hatwikiriye n'ahandi hasigaye hose eh nasigaye ho yego wango rero muri isolation nizere ko bishoboka ko muri isolation bashyira abantu hashobora kuba hari aho umuntu utewe n'ubushobozi n'ubushobozi bwa hitamo njye mushyira rero nzabasha kuko harabuzumva ngo ndi muri hoteli ariko nda isolated hari nuwo wumva narone uvuga uti njye ndi mu rugo ariko inzego z'ubuzima zirankurikirana ngirango rero amashuri azakomeza gufunga kugeza muri nzeri 2020 musa muzakomeza gukurikirana amasomo yanyu kuri BTN TV hamwe na mwarimu Jeff Niyonzima Munzungu afatanyije n'abandi bari mu bimibare ba siyansi n'abandi bigisha guteka byose Jeff ndabona agiye guhita agiye guhindura imirimo kuko tegereje reka ndahuka sigateka najya mu ruhango akavaye ameze neza cyane ngira ngo insengero zakomeza gufunga yego insengero tuzakomeza gusengera mu ngo mu rugo utubari tuzakomeza gufunga na hano iyo banyuzaho umurongo abantu bakabimenye abantu bashaka hano bayade bashaka kwisesengura ukwabo ukuntu babyumva n'uburyo babyumva moto n'amagare ntibyemere gutwara abagenzi ariko bishobora gukomeza kwifashishwa mu kuvana ibicuruzwa hamwe babijyana ahandi bizongera kwemera gutwara abagenzi guhera tariki ya mbere z'ukwa gatandatu nuko ingingo iri mu zizakomeza bizakomeza gufungwa ariko izakomorerwa yego mu minsi isigaye igice kimwe ni igice kindi yego mutari mudukwikiye mukomeje no kudukwikira muzatubwira uko mwakiriye uko mwakiriye inama n'amatirano rusange cyangwa mu ngo z'abantu birabujijwe banyamusanze ibintu birabujijwe birabujijwe kare wavuze ngo musanze batadako maze kubona ibi ariko hoye hari no kuntu abantu bajya bakira inama bya bimina abantu barimo sirikirasi ikagenda ikazagera yewe ntekereza ko ibintu byose umunsi umwe tuzabyuka no tubabwira tuti hari abantu runaka bavuye mu murenge baragenda bajya mu rugo bari 15 ubwo bari ku murenge ibi ni ukuri kw'Imana ntabwo bizabara ubwo bahura n'abandi 20 polisi yabafasha ari abantu 45 mu rugo rw'umutora ibintu rwose ndabyiteguye sindagura ariko ibintu ntekereza ko tuzabigora ariko birabujijwe ntabwo byemewe ntabwo byemewe pe ngira ngo ibyo ni ibijyanye na serivisi zakomeje gufungwa na gahunda ni ibyerekeranye na COVID-19 nifite aho bihuriye na kuko ibindi biri hasi ibigiye bifite ntabwo bihuye na ntaho bihura n'ingamba zo kwirinda COVID-19 mu bijyanye no gukomora gukomorerwa ariko turabigaruka ariko se nta butumwa buri aho ngaho mbere y'uko ubutumwa ndabufite nkagira n'umuntu kuri telefone wifuje kutuvugisha alo BTN alo wiye okay agira ngo yumve ko nimecamo mu butumwa afite rero yati BTN mwaramutse ati BTN mwaramutse ati ndi Nyamirambo ngende umumotari ati biratangaje niba umumotari yabaga ari umuntu muri karitsiye batakwimideri none tukaba ari twe tugiye gusigara abana bacu bararwaye bwaki birababaje ati ni gute waho umwana w'amezi arindwi cyangwa se umunani igikoma cy'ibigori nta rubuto uwo mwana ntaje mu mirire mibi ati badufashe kubona akazi muri aya mashuri ari kubakwa kuko iyo nkunga nayo ntituyibona uyu ni umumotari aravuga ati wenda iyo minsi tariki ya mbere ntabwo nzahagera ashobora kuba ataramenya ko babakomore ariko nawe ni uburenganzira bwe nanone ku exprime uko abyumva ariko aravuga ati nihaboneka n'utwo turaka bajye bagera gute bajye batwibuka bajye baduha kuko iyo minsi nayo ifite kuzanga twaranogotse uyu ati mwaramutse turishimye turakomeza twihanganire iminsi mike icyorezo cyateye turi i Kigali none tuzongera tubonane n'imiryango yacu ati kindi kandi twabasaba ko mwadukorera ubuvugizi mu Mutara rwa Gitima hirya y'isoko gato bakaduha amashanyarazi batwemereye murakoze kwa mwapiri yati mwaramutse ati abo bana baba bagaragaye mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza harabahagarariye ibiko
Olala message yafatanye cyane. Ntabwo mbasha kuyisoma. Ubundi butumwa rero burimo buraza ndabukugezaho umukanya. Muzane ngira ngo hano ubwo mfite bati turabaze bijyanye n'abanyeshuri ba kaminuza bari Kigali mu nzu z'abandi bakodesha bazabaho. Ndetse nabatashye mu ntara ariko barasize ibintu mu nzu z'abandi ko bizagenda kugeza. Ngira ngo abantu basome neza iritangazo. Kubera tariki ya mbere Kamena ingendo uva mu mujyi wa Kigali cyangwa se werekezamo zizaba zakomorewe. Abanyeshuri barabimenye hakiri kare. Twakoze ubuvugizi hano. Hari ababashije gucyura. Kaminuza zirabatahana. Zibagarura inaha. Binyuze muri za kaminuza, binyuze mu bahagarariye abanyeshuri, abayobozi bahagarariye abanyeshuri, ariko nabo abanyeshuri bakora ubuvugizi batahana abanyeshuri. Ibyo byarakoze. Byarakoze. Ni muri Nzeri murabizi, nta n'ubwo icyemezo mu byemezo bigomba no kongera kwigwa. Iki cyo ntikirimo. Gusa nihaza iyindi kirindi tangazo rizaza none rishimangira ngo amashuri azatangira mu kwakira. Rero mwagombye ko mumenye ko nta mpamvu yo kuwaguma mu nzu y'abandi. Ubizi yuko uzatangira amezi yose. Ahubwo nagiye mbona bagaruka kujya gukora ibintu byabo byari birimo. Yego, ahubwo ni ugukora uburyo bakorana na nabangira amazu bakavugana akabona kwihanganirana umuntu. Kuko ikintu cyagaragaye cyo naje gusanga ni umuntu umwe kwihanganira mugenzi we. Ahangaha ntabwo washyiramo itegeko kuko nyir'inzu zifiteho uburenganzira bwe bwose yanagusohora. Hano habaho ibiganiro. Ni ibiganiro. Ni inama pe. Ni inama mwicara mukaganira mukajya inama atari ibyo rwose baragusohora. Kugira ngo hano fite umuntu kuri telefone. BTN, alo? Alo? Maramutse. Maramutse neza. Ego, twashimiye inama ya minisitiri yemeza igarukaho. Ahubwo natwe abantu bafite utubari mwazatuvuganira mwakagira imana mwe. Natwe biratureba atakureba tariki ya mbere y'ukwagatandatu. Abafite utubari? Cya ingingo yanyu nta hantu iri nayibuze. Turagumye dufunge. No, kumwe muzatuvugane rwose natwe nk'abantu natwe twari dutunzwe no gucuruza utubari. Rwose natwe tumerewe nabi. Ariko iyo mwitegereje mubona mutaba intandaro yo gukwirakwiza Covid 19 muramutse utubari twemerewe. Mubona ziriya ngamba zose bavuga byakunda mu kabari. Baduha amasaha buri muntu wenda wenda akagenda yicara uko yashyizemo intera. Aze wajya mu kabari ukanywa wenyine muvandi. Nuko barwaza rwose. Ariko ikibazo cyanyu barakizi. Kiri babonaga umuntu yicaye mu kabari rwose nuko turwaza. Yabonaga umuntu yicaye mu kabari wenyine aramwegera mu kabari. Ikibazo afitanye n'umugore. Ngira ngo Latifa tungarutse kuri bimwe mu bintu mu bikorwa bitagizweho impinduka byagumye uko biri cyane cyane bifunga. Harimo insengero. Harimo amakwe. Yego. Harimo isengero, amakwe, jimu na none n'utubari. Utubari bigendana n'utubyiniro cyane. Biracyagoye rero kuba bavuga ngo abantu babyine ufungure boite abantu bashyizeho imbere. No kuba bakomoreye motari mu minsi 15 iri imbere. Nabyo turabishima Imana. Cyane. Ni ukuvuga ngo rero uribaza motari yinjiye mu muhanda ni ishyano ryose ni benshi. Abantu babanze bumve impamvu byashyizweho ntabwo abantu bari mu bihano ku buryo umuntu avatiriye katubarira abangaba bitwaye neza gutyo gutyo. Oya, ni ubwirinzi. Ni ubwirinzi. Ese mu buzima busanzwe ibintu mu buzima busanzwe. Birashoboka ko twajya mu nsengero tugashyiramo metero nk'uko bivugwa. Birakunda ko tushobora kwicara tugakugezera. Ni ukuvuga ngo mu nsengero akenshi turabizi ko imbamutima ziratubasha rwose umuntu ugira emosiyo. Urumva, reka ikindi nkubwire. Bisi impamvu nazo zemewe. Bisi iraza ikajyamo bashoboka ikagenda hakazi. Ariko ntabwo uzajya ku rusengero runaka. Uzabara abantu 20 ukinge. Ukinga gutyo uvuga ati uyu munsi ntabwo ndi mu bajya gusenga. Hano ntabwo ushobora kuvuga ngo ntabwo bishoboka ngo hasenge ibijyanye n'insengero ngo hasenge abakristo bangombwa. Ngo hasenge 15 abandi bareke. Aho bangombwa ntibiri bushoboke. Ntabwo ari nko mu isoko bamwe baraza umusanzu. Kandi bazaza ejo. Cyangwa bisi uvuga ati yuzuye turakinze. Ariko hari buzinde. Nayo ijyanye abantu iri bugaruka. Kiriziya iri aho ntabwo bari buvuga ati abantu. None urabuze umuntu gusenga? Biragoye pe. Biragoye pe. Utubari na none umuntu azaza yicare mu rugo n'ubundi inzoga ko zinywa ntizibyo abantu barazinywa. Barazinywa pe. Niyo mpamvu batafunze amadepo. Amaze no kubona n'abantu no mu bizunga babijyamo.
urumva muri bi abantu bizunga bijya mu rwose biracyangwa rero abantu bumva impamvu ibintu bisa nk'ibyagumye ngira ngo nika dukubitse ku zindi ngingo zagarutswe muri inama kamanze nitabe uyu nguyu numva icyo tubwira alo btn hello yagiye wakomeza izindi ngingo ariko mu byumwe ariko ibyo turi buganire cyane cyane ibyo dukeneye ko muduha ubutumwa nibingibi turangirijwe hanyuma nyakwa perezida wa Repubulika yamenyesha inama y'abaminisitiri ko yabaye haye imbabazi umuntu umwe n'imbabazi rusange abakobwa 50 bari barakatiwe n'inkingo kubera icyaha cyo gukuramo inda iki nacyo tuzashaka umwanya wacyo tukiganeho nk'ino ngingo yayo inama y'abaminisitiri kandi yemeje iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abagororwa 3,593 bahanwe n'ibyaha bigiye bitandukanye ibyaha binyuranye yego ubwo nabwo tuzabagaruka bishobora ko bashobora no gusohokamo bamwe mu bantu bagiye bazwi hari abantu baragiye bafungwa bikanyura mu itangazamakuru uwo nguwo nawe akagira gute bafungurwa abantu bose agenda twarabimenye anagaruka twarabimenye abafunguye ntibyamenyekana kuko abo ngabo ntabwo bari bazwi abangabo abazamenyekanamo abo musanzwe muzi cyangwa se namwe muraza kurara mumenye niba abantu banyu bari bafunze ko byanze bikunze ari liste ibihari bizagenderwa igomba kugenda cyane cyane abenshi babaranitwaye neza yego abana baragorowe koko ya kuko aramwete hari imfungwa n'abagororwa n'ibintu bitandukanye kurwa babishyize ko bagorowe bakagaruka bake bakagaruka inama y'abaminisitiri kandi yemeje politiki gahunda n'ingamba zikurikira imbanziza mushinga y'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta y'umwaka 2021 hamwe n'imibare y'ikigereranyo cy'ingengo y'imari igihe giciriritse cy'imyaka 3 2021 2021 ndetse 2022 ubundi umwaka twawupanze ariko hirya indwara iri gupanga yapangaga nayo ibindi byayo yeze ntabwo leta yarateganyije yuko izajya heka ibyo kurya abaturage bo ntibyo biri mu ngengo y'imari ariko byabaye ngombwa ko bikorwa ntabwo wari uzi ko nawe uzamara ukwezi udakora ni ibintu nyine biba bigomba kuba biri ahantu mbere n'ubundi ingamba zivugura rero mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'i Paris yerekeye impindagurikire y'ikirere no kubungabunga ibidukikije ibi byagomba kujyamo kuko ikirere nacyo twarapanze ikirere nacyo kirapanga kandi wubakiye agapangu kawe ikirere kirarekera agapangu ntabwo byari byoroshye umushinga wa East Investment Company wo kubaka no guteza imbere isoko rya Bugesera inama y'abaminisitiri kandi yemeje imishinga y'amategeko ikurikira umushinga w'itegeko rishyiraho ikigo gishinzwe iby'ikirere mu Rwanda Rwanda Space Agency umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano avuguruye ashyiraho umuryango w'ubukungu w'ibihugu bya Afurika yo hagati yego inama y'abaminisitiri kandi yunguranye ibitekerezo ku ivugururwa rya gahunda yo guteza imbere siporo mu mashuri inama y'abaminisitiri yemeje ko aba bakurikira bahagarara ibihugu byabo ku rwego rw'abambasaderi n'umuryango mpuzamahanga mu Rwanda bwana G1 ni changing one ambasaderi wa Repubulika ya Koreya mu Rwanda yego bwana Jasper Singh ambasaderi wa Repubulika ya Singapore mu Rwanda ufite icyicaro muri Singapore azakora online bwana Jesus Augustin Manzanira Pupo ambasaderi wa Repubulika ya Venezuela mu Rwanda nabikekaga azakora i Nairobi bwana Valentin Zerwega ambasaderi w'u Swisi mu Rwanda ufite icyicaro Nairobi uhagarariye umuryango mpuzamahanga madamu Mama Keita umuyobozi w'ibiro by'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba muri komisiyo y'ubukungu y'umuryango w'abibumbye ishinzwe Afurika UNECA ifite icyicaro i Kigali n'abaminisitiri kandi ifite mu myanya abayobozi ku buryo bukurikira abagize inama y'ubutegetsi rwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB uwo bita Isaac Fisher perezida Evelyn Kamagaju vice perezida ndetse na Nkurikiyinka ugize inama y'ubutegetsi Diane Karusisi ugize inama y'ubutegetsi yasanzwe ari n'umuyobozi bwa Banki ya Kigali Ivan Kagame ugize inama y'ubutegetsi Eric Kacu ugize inama y'ubutegetsi Solange Witonze ugize inama y'ubutegetsi Iba Suleiman Abdi ugize inama y'ubutegetsi ndetse na Faith Keza ugize inama y'ubutegetsi ibiro byose tubasomeye byakorewe i Kigali ku tariki ya 18 z'ukwa gatanu 2020 ngire nti mu kazi kose minisitiri w'intebe agatateraho kashe so kuri BTN rero tubiciyemo mu magambo make BTN alo turavuga alo gabanye volume televiziyo yawe gabanye volume yizimye kabisa
iyo uhamagaye ugabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa se ukitarura televiziyo birakurikizwa kuri message rero mfite uyu ngo yati nitwa Niyonsaba Emmanuel ndi Rusizi ati nyabone mutubarize kandi mutuvuganire insengero bazifungure twisengere imana no kuri kwi ayo twisengere ba ukagira ngo abibinda sebe twavuze impamvu insengero bishoboka ko zizagumye mu bizakomeza gufunga yego biragoye kuvuga ngo hajye gusenga abantu babiragoye gushyira ku rwango ubwirinzi turabuze rika ambara agapfukamunwa karaba isabune n'amazi meza wirinde kujya mu ruhame utiza santeza ushyiremo intera hagati yawe n'undi none abahora Kristo ubwo yatanga gute oya ibyo bintu none ikindi hejuru hanahantu havuga mu bajya gukora no mumaso akore abantu abwo ari abantu ngo bagomba kwiruba ngo nukwinda ko hano hore abantu benshi benshi yego kontrole yo kuvuga ngo uyu munsi haje abantu gusenga bamwe musubireye gute oya ni imana ni yakubabarira gute rero ati twisengera imana ariko burya no kwa musengiye mu rugo BTN allo hello allo uyu nawe rero ntavuga yati mwaramutse BTN ati se nibura se utubari tuzakomorerwa kuya mbere nibura tubone akazi tubeho munarema ari batutse se utubari tuzakomeza afite ikibazo gihura n'icyo nakavuga ati muribaza ko abanya tubari tubayeho gutse BTN allo allo wi allo allo Allo. Yego rakoze. Igitekerezo cyake. Ake rero kwa yitunze no kwigurira amafari muri bete ngo kwemwe bete bazaze fungura. Betting. Muvandi waryaga ku buryo ari byo byari bigutunze wa? Akantu kinjiraga ku buryo ari byari mu bigutunze. Ake wake bafunga bifite amafari yacu yanari ubwo bizagenda ngo. Hari ipare warufite yari. Ukorani he betting. Porote bet. Turabazana mu misiri mbe turabazana betting zikora online. Porote bet ni yanye mu mugara bafundi bari yagi ari ngo bizagenda gutyo. Bari bari yangaye. Bari bari yangaye. Naenda ri 190. Nada. Nta nimero zabugira. Nta nimero zabugira. Bereza uturaba magara mutirinde bazafungure kwanza. Eh. Turaza turaza kwakora ubuvugizi wa. Gahunda rwose no kurindira bagafungura. Sawa. Okay. Uyu nawe yarayacakiye corona. Ngero ku betting arabigeza batekereza. Eti BTN mwaramutse neza ati ngenetwa ninze y'Imana Gervais merereye Nyamasheke ati zongamo twazakiriye neza kuko bifasha igihugu cyacu kurwanya COVID-19 yati mwaramutse rwose birakabije ntago badutekerejeho atahubwo bazige ngo imodoka zibanze ziyakorere bagize ngo imodoka zibanze ziyakorere uyu senda uyu ni motari tu Ati morning ni Fulgence Kanombe ati shano kuri nzara igiye kutwica kandi dukora mu kabari mutuvuganire n'ukuri nyirinzu kandi amereye nabi pe umva ko banyirinzu nabo bamaze gushyiramo ka karungu cyane abantu bo mu kabari n'ukumenya muri gasaba batubwiye ko hari uburyo bagumye gutanga inkunga yahunga ijyanye n'ibiribwa ubwo n'ukumenya niba kuko birimo birakora okay BTN allo Hello, oui. Allô. Allô. Madame Tse. Madame Tse Neza. Ni kuri BTN. Wahageze. Meze neza. Meze neza. Urinde uherereye he? Ni kwa Sophie Mukangango merereye mu Gisega. Yego. Sophie. Bagira ngo natwe mutuvuganire nyine nk'abanyakabari abantu bakora mu tubari. Twareze dusanga umumotari n'ubundi ahura n'umugenzi akamutwara amwegereye tukavuga tuti nkatwe baduhaye kondisiyo ivuga iti murajya mwicaza umuntu hano undi hariya hirya mu buserize n'ibyo ashaka turakumva umwe akicara ha ku ruhande undi mukamushyira muri metero bazanye banazanye
birinze ubuntu afite ako gapfukamunwa akajya yirinda akanywa yakarabye ntabwo byashoboka koko icupa yarenywa gute yambaye agapfukamunwa se ugashyiraho wamara gusoma ukugira ukakamanura uri imbere yawe urumva bitakunda koko ukureba niba bizavamo bazabyigaho mu bikomorerwa ubugire nk'uko buryo namwe mwumva ko bwa icyambere cyo iyo uvuze utubari urabizi ko ari utubari tuba tudafite n'uwo mwanya abantu babahagaze begeranye ugasanga n'ujya gushyiramo metero ugasanga n'ujya gushyiramo metero urakira abantu batatu gusa umwe mu nguni undi mu ndi nguni undi kajya muri kontwari bazabyigaho rero buriya Jeff nawe ntaduhe igitekerezo atubwiye niba ibintu bishoboka hano mu kabari murumva koko niba ngo mbere tugira amotari agirira bifu abogosha gukora muri salon de coiffure urabona aho amotari bamukubise tariki ya mbere abanyarwanda baramwata Okay, ngaramutse rero ati icyemezo cy'inama y'abaminisitiri twagishimye kuko COVID-19 yari yazanye divorce idutandukanya n'abo twashakanye ati ndabakunda cyane urumva rero hari hajemo ikibazo cy'abantu nyine basa nkaho batandukanye kandi babana kuri ubu rero nimba bavuze yuko byemerewe no kumana ashakana bigiye koroha BTN alo Okay, uyu nguyu yagiye uyati mwaramutse ati mwaramukanye amahoro ati izo ngamba turazishimiye nubwo inzara itoroshye neza ariko ibyo byemezo n'ubundi bizatugeza ku iterambere n'undi twifuza Allo BTN Allo Oui Mwaramutse neza nagira ngo mvugishe igisubizo nimba muri ko Uhamagaye kuri BTN TV. Uhamagaye kuri BTN TV. Isubizo ntabwo turi kumwe. Ntabwo muri kumwe? Okay. Wa mudutuma hari? Yagiye. Yavuga ko igisubizo dare kandi ari washaka. Okay, ati mwaramutse ati mu karere ka Nyanza mu murenge wa Gikoma mu kagari ka Gasoro hari abayobozi bahagarariye igikwangari cyane cyane ishuri n'abanyabubare. Hari abantu? Ntabwo message isobanutse. Hari abayobozi bahagarariye igikwangari cyane ishuri n'abanyabubare. Nubyumva ransobanurira mu kanya. Mukanya turamuhamagara. Mwaramutse mutubwire insengero zizafungurwa ryari? Insengero ntabwo zigeze zijya. Nuvuga ngo izi ngamba zigiye gukurikizwa mu gihe cy'iminsi 15. 15. Undi. Zigiye gukurikizwa mu minsi 15. Nyuma y'iminsi 15 twiteze kubona izindi ngamba. Bitewe, reka tunabisobanure neza cyane. Bitewe n'uburyo ikwira icyorezo kiri kugenda situasiyo yifashe mu gihugu cy'u Rwanda yego nibyo bigena ibikorwa bikomorerwa n'ibidakomorerwa umunsi umwe dushobora kubyuka tuti yewe mwongere mugume mu rugo for good ubundi rahindutse musubire mu rugo harya ubwo buzabigenza mute urumva ni biterwa na situasiyo n'uburyo ibintu bimeze imbere mu niba hano mu mujyi wa Kigali biramenyekanye ko hari umuntu wagaragaye ko na virus downtown aya Sibyo bafasha abantu bane downtown. Bizatuma no kumva mu gitondo babwiye ati gahunda ni guma mu rugo. Kubera iki? Ba bantu baba baragiye bahura na ba bandi. Bagenda rero bakora bareye muri ba bantu bayungurure. Bitwara iminsi. Bongere bakomore. Ubu rero n'ubu ngubu muri uburyo turi kwitwara. Nibikomeza gutya tukumva habonetse abarwayi babiri wakurura amakuru ugasanga niyo baturutse za Tanzania bagize hehe. Urumva dushobora no gukubita ino minsi 15 ukumva haje izindi ngamba birashoboka cyane zihindura ibintu ikintu cya mbere cyo dushima cyo ni uko ingamba zo ziri kuza ntabwo ari nka za season ya guma mu rugo ari season gahunda iguma kwa kunda ariko ubu hari ikigenda cyiyongeramo ya hari uburyo tuzagaruka iminsi 15 irangiye bakavuga ngo yewe abakora ubukwe mube muhagaritse ariko mukoresha abantu 30 sibyo yego yemwe abantu b'utubari
mufungure ariko utubari ariko mufunga tuvuge saa 12 muwe mufunga wewe bagiye kuko abenshi batarama ku mugoroba kilometero umuntu anwicupa mubanza gutera imiti simbizi yemwe abajya muri gym ushobora kujya muri gym ariko muri gym hakaba harimo abantu urumva twose agenda kwa buhoro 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 kugeza igihe tutabango igihugu kiri free ubuzima busubiye okay uya ati rero mwaramutse ni mushimiye imana Jeannette mutuvuganire insengero rwose zifungurwe ati mutubabare kuririmba byaraveteye kuririmba ushobora kuririmbira mu rugo umva umbuye ngo mwaramutse ngayo namaranga mutima y'idini ngo kunywa no kurya bitaniye kurya ati kurya no kunywa bitaniye ati nimwe kuvuga ngo utubari nta bwirinzi ati kurya no kunywa bitaniye arabanje bavuga tuwo nguwo wa madini atubwo abanza abaretse tubaze twiwe wewe uretse amaranga mutima yawe y'idini waragira ati niba restaurant zemewe ni gute mudafungura utubari kunywa no kurya bitaniye bize ko utubari dufunguye babona abakiriya abakiriya barahari cyane ko bimwe by'ikigara abantu baza bakicara bakabanwa ari nk'umunane ari nabyo bituma abantu baratinda mu kabari icyo gihe bitazaba biri gushoboka uyu rero mu cyifuzo cyaravuze ati mwaramutse BTN TV nashakaga kubasaba ko mwaduciramo ibyo mwavuze kuko ti dusanze mwatangiye niba bikunda murakoze ngira ngo ndujye gusoza tongeramo twihuta uyu mwaramutse ni Ivona ndinunga ati twishimye ni nyuma ko baje ngo mwabyakiriye gute we yishimye mwaramutse mutubwire ibizamini by'amategeko y'umuhanda bizakomorerwa n'ukuvuga ngo hano hari umuntu wanditse abaza polisi ati ese twebwe abigisha gutwara ibinyabiziga ya ntabwo mwadukomorera tugakora bamusuje bati amashuri atangira ryari bivuze ko n'amashuri agendana n'ibizamini exactly ni muri nzira iki kirumvikana oya ati hey good morning dear friends good morning to you too ati none mwaretse abakora ubukwe bakabukora ko abantu bashaje eh 15 mu kwa gatatu turi mu kwa gatatu ameze birashaje arashaje birarangiye yati mwaramutse ni nyamuneza cyicukiro ati hanyuma se ingendo hagati ya karere na kandi babivuzeho iki natwe mutubarize tari cyam ingendo hagati wamva mu karere kamwe ujya mu kandi mu karere kamwe ujya mu kandi biremewe ariko bidatangira ryari eh oya icya vuga yako karere biremewe ahubwo bashakora kubaza intare bidatangira tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu nibwo ubwo numva ngo tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu byuka mu gitondo utege moto ugende ubye mu ntara abemo ntara mwaramutse bakoze kurekura abamotari n'abanyonzi kuko mu kabari hajyayo uwanezerewe mpaye nka yati kuko abantu bafite imvugo umwe ati mu kabari mureke ducuruza abantu n'inzoga ndaje ngatajya nezerewe yati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ati ratifa izo ngamba turazubahiriza igihe tumaze nicyo kinini kurusha icyo baduhaye ni Ibrahimu irwamagana igisibo kiza nawe Ibrahimu Ramadhani Mubarak yati mwaramutse ni Felix Kimironko ibyemezo byo kwinda COVID-19 ni byiza dukomeze kwitwara neza murakoze Felix rwose turagushimiye abantu bifuza ko ibikorwa bimwe bimwe bikurwaho hari umuntu uvuze ngo musengero hajyemo abantu 30 abatari bandi abo mirongo ubahisemo gute ego yego hajyana abantu 30 bo kwinjira mu rusengero ninde ejo bundi ntituzaba dusoje igisibo yego abantu bazajya ku musigiti hararuguru pa Kadafi ninde uzabagena ni 30 ninde uzabagena nawe nawe ninde uzafata ninde uzicara harakore wabonye filme The 100 yego wabonye igihe bakora urutonde rw'abantu 100 bazajya hari uzi ntambara yakurikiye gukora urutonde ugasanga ukavuga ati nanjye banshinze gusavinga aba bantu wowe tugiye ku giti cyanjye bakizemo abantu mvuye nandika abantu 30 bazajya maranga mutima bashyizemo bene wacu batatu exactly barambaje ati vuga abantu 30 wumva bajya mu kabari ugasanga akizemo njyizemo abantu bayo ba bantu bawe nyine nuko uvuga ngo no mu isoko icyabikijije nuko bari bafite amazone bakoreraho bafite n'abayobozi ntabwo mu gitondo umuntu abyuka
yego ariko mu rusengero nurwa bose mu rusengero niyo mpamvu uyu munsi yo wicaye inyuma hari gihe ukicara hagati hari gihe ukicaye uko waje uko wa igihe waziye bahagereye kigena aho uri bwicare yego nta muntu ufite mu mwanya we ku buryo bavuga ati uyu munsi hasenge abicara kuri kireka wenda bavuze bati aba nirakomeze no mu master exactly umuntu azabanga afite umwanya ibyo rero mubanze mu byumve mumenye ese mumenye Chetini wa mutemira kwa coronavirus iriho cyane Chetini wa mutemira kihari Ndete kwa dukwe no kuyiri Ichindi Alamika wajabu sayenga Nukufu gango Ichindi tugomba kumenya Iminye merere na agivana ho common sense Na agivana ho umuntu Nivana ho gutekereza Muko Handitse simaza Ari kubya byose arahari handitse ikicyambere cyo kugira ubuzima bwiza Exactly Niba hari abantu bivishe bavuga ati imibiri yacu ni inzu y'Uwiteka kuko niyo dusengeramo None umubiri wawe niba ari inzu y'Uwiteka umubiri urimo guhumeka insigane Nago uwo ngo ntago wasavinga uwite ni wakorera Imana ngira ngo ibyo byose abantu bagiye Nyimerere nitabe umuntu umwe uhitutunyurira muri bya bindi twihuse Allo BTN Allo Oui Kuri BTN mwaramutse Mwaramutse neza none Nitwa Jamba Tintandi hano Gatsibo Yego iyo myanzuro abaminisitiri bemeje twayishimiye yego ariko hari ikintu bari kwibagira ikintu cyitwa gatama rwose ubu bari nibabufunguye none se wabuze aho ugura agatima umubati wabuze ahantu ugura agatama yewe narahabuze ubu bari se ko bwafunguye ariko ntabwo inzoga ntabwo bigurirwa mu tubari gusa nyine rwose bagomba gushyiramo imiyaga ngira ngo ntabwo bigurirwa mu kabari gusa ushobora no kujya muri butike ukaba wakagaruka mubatiza rero ati ni ukuri kubari icyuto kiremwica mivi mbere kwibaza ku kantu bibagiwe mbabarira nce mu butumwa nirukanka cyane none mitenguye ijambo okay uyati mwaramutse ni munezero Esther Cicicero mu tubari zisengero n'ubukwe ni ryari ngo ko dusaziye mu rugo yahaye inka mwaramutse hanyuma se mu ntara harekuye imodoka byibuza tukigira mu ntara ko ninzara itwishe itariki ya mbere z'ukwa gatandatu uyati assalamu alaikum wa alaikum salam mu tubari ese imipaka yo bimeze bite mu tuvuganire kuko tumeze nabi pe imipaka keretse iracyafunze mu Rwanda biremewe niba uri gutaha ariko ndumva ari mu Rwanda we nta hano ashaka kubashaka kugenda kuko adanditse ari mu Rwanda yati mwana adukurikiye ari Burundi cyangwa muri Congo cyangwa muri Ghana okay mwaramutse ni Betty mu Kanombe none se amashuri ni ryari Betty ni mu kwa cyenda amashuri mwaramutse natwe ingamba turi kuzishyira mu bikorwa gusa utubari n'isengero byimukiye mu ngo z'abaturage otyo kandi hari abashaka ko dusubireho kumbi mu ngo barambiyuza mu rugo assalamu alaikum wa alaikum salam kukabisi iyo myanzuro yatunyuze ahubwo dusigaje iminsi ingahe ya Ramadhani ese mwafunguye ingendo uyu ni Hasha uri Rwamagana iminsi isigaye ya Ramadhani ni mike cyane kwerekwa ku ntoki n'ubwo igera mu minsi itanu ego no kuvuga ngo hasha urazabukirirwa Rwamagana humura mwaramutse imisoro kutubari bimeze bite hayi nka yati utubari nibafunge za club tubari nibafunge za club tubari dukore nta club abantu banywa bicaye batatanye rwose gare gutubari dutunze benshi mwabantu mwe ngo ubu butumwa nari mfite bibe ngombwa ko mbuhagarika mu minota rero mike dusigaye itangazo ry'ibyemezo ry'inama ya minisitiri y'ukwa 18 kwezi kwa 5/2020 Irene adufashe anayishyiraho n'ubwo ni ku munsi w'ejo tariki ya 18 Gicurasi 2022 inama minisitiri idasanzwe yiteranye yifashijwe ikoranabuhanga iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame inama minisitiri yasuzumye ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira y'icyorezo cya covid-19 yemera ko ingamba zikurikira zihita zitangira gukurikizwa izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima
ingamba rusange zo kwirinda COVID-19 gahunda yo gupima abantu indwara COVID-19 izakomeza mu gihugu hose udupfukamunwa tuzakomeza kwambarwa igihe cyose umuntu agiye ahura n'abandi serivisi zemerewe gukora zigomba kubahiriza amabwiriza atangwa n'inzego z'ubuzima gukaraba intoki kwambara udupfukamunwa gusiga intera hagati y'umuntu n'undi abacuruzi bose barasabwa kwemera kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga nka bumwe mu buryo bwemewe bwo kwishyurana ingendo zirabujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugeza saa 11 za mu gitondo serivisi zemerewe gukomeza gukora ibikorwa by'inzego za leta nibyo bikorera bizakomeza ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi abandi bakomeza gukorera mu rugo hifashijwe ikoranabuhanga ibikorwa bya siporo y'umuntu umwe hanze biremewe ariko inyubako zikorerwamo imyidagaduro gym zizakomeza gufunga zitandukanye cyangwa zizakomeza gufunga ingendo zemewe gusa hagati mu ntara ingendo hagati y'intara zitandukanye cyangwa intara no mujyi wa Kigali zirabujijwe ariko zizasubukurwa tariki ya mbere kamena 2022 imihango yo gushyingura igomba kujyamo abantu batarenze 30 irena bifashe wabigire binini ishyingirwa imbere y'ubuyobozi riremewe ariko rigomba kwitabirwa n'abantu batarenze 15 ikizwi nka mariage civil iyindi mihango nko gusezera mu nsengero cyangwa se ibiro byo kwiyakira ntibyemewe harimo ibizwi nka reception yego serivisi zakomeza gufunga imipaka izakomeza gufungwa kereka ubwikorezi bw'ibicuruzwa cargo abanyarwanda n'abandi bantu basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha ariko bagahita bashyirwa mu kato nk'uko amabwiriza y'ubuzima abiteganya abari mu kato bazishyurira ikiguzi cya serivisi zose bazahabwa amashuri azakomeza gufunga kugeza tariki muri nzeri 2022 insengero zizakomeza gufunga akadomo utubari tuzakomeza gufunga akadomo moto n'amagare ntibyemerewe gutwara abagenzi ariko bishobora gukomeza kwifashishwa mu gutwara ibintu babigeza ku bandi bizongera kwemerwa gutwara abagenzi guhera tariki ya mbere kamena 2022 inama ministri inama n'amateraniro rusange cyangwa mu ngo z'abantu birabujijwe inama n'amateraniro rusange cyangwa mu ngo z'abantu birabujijwe inama n'amateraniro rusange cyangwa mu ngo z'abantu birabujijwe nibyo ngibyo bijyanye na COVID-19 ye ngira ngo nibyo rero n'abantu bashakaga kumva cyane cyane no rudusabye rero yuko yagera gute yuko twabimusubiramo kuko yasanze twatangiye ngibyo rero ibyo twaganiraga uyu munsi ngingo dusoza ikintu abantu bafatemo moto zizasubukura tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 2022 ingendo zijya mu ntano wangu ushaka kuva Butare uzi Kigali tariki ya mbere z'ukwa gatatu apara bya bindi uza utegatega ukubita bishenye bishenye ukamanuka n'amaguru paka gogosi gogosi ukaba umujyi wa ugezemo tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu nibwo zafungurwa utubari tuzakomeza gufunga akadomo amashuri tuzakomeza gufunga akadomo amashuri ni muri nzeri akadomo ngayo nguko rero tubashimira rero twabanye muri morning live ngushimira nawe Karera abatanze ibitekerezo ndetse n'abahamagaye mwese turabashimiye uwumva atanyuzwe n'ibi ngibi no hari ubuvugizi mwohereje turahita batari kwa mugani ibyo ngibyo ni ukugerageza n'ababishaka yabitekereza ko hari abanyarwanda bo mu nzego zone ibi byose mwumva byakomorewe ni byifuzo n'ubundi mwagiye mutanga bakabyigaho mu gihe runaka bakabona yuko bakareba n'imyitwarire yanyu bakayishimirega n'imyitwarire konta ntabwo rwabo bakabyigaho nawe ngo ntabwo ari ibihano turimo ngo baragira ibyo biri kujya mu mujyo mwize si ibintu biri kugenda biba byiza yego reka tugire gutya ni gake niko bafamwe niko bavuga ko iritire y'abarwayi bose bafite barakize bose ubu nta coronavirus bafite bameze neza reka rero ducumbikira ngaha morning live ni gonde ku munsi wejo tubiza ko tuzaba turi kumwe n'umutumirwa wacu akaba ari umuyobozi wa Rura ni Tony Kulamba muri Rura rero ibibazo byanyu bizaba biteye bite ni ingendo ibyo biciro izo serivisi muri mutari kwishimira aho bizaza ibyo byose ku munsi ni gahunda yo ku munsi batuganirize reka rero ngushimire mbikwe ku mutima nshimire na Irene ndetse na ekipe yadufashije kugira ngo ikiganza cyogereho neza twe rero tuzagaka ku munsi wejo tuganira ku bindi babigiye bitandukanye tubashishikariza rero gukurikira ibiganiro bya BTN TV kugenda bikurikirana abari kuri Star Time ndetse na Canal Plus mukomeze kuryoherwa kandi mugira n'ibihe byiza.